Mumbwire wumve. Ariko menya zino mikoro zo muri jeri zitari gukora, ariko noneho Baguze nimero ya boss yazanye nimero ya mbere. Iyi ni nodo, iyi ni number one. Ahubwo mbwira ibintu ngo ugende umaze iminsi ngo wariboneye muri iki gihe. Eh, baba we, nta cyiza ko kugenda muri shira umutete. Eh, baba gute? We. None nagiye negeranye n'agakobwa, shoferi twagera mu ikoni agafunga feri. Ukamugize gute? Kankojeje ikibuno we. Aho usubira. Aho usubira wicayemo hariya. Ay, nuriya. Nawe nari nakubonye washaka kuganisha, wiboneye umukobwa mwiza washatse kumugira uwawe, wiboneye kari agakobwa ka gudu sayizi. Utangiye kubeshyabeshya ngo wagiye mu modoka ngo ukagenda ngo feri yafunga feri. Ah, Baba ngo we. yafungaga iki? Shoferi yafungaga feri agitemo feri yawe. Baba we. Ariko Yankojeje ikibuno mitanuma ngo bluetooth are connected, you will pay. Twara byamita avuga atari kusemana koko. Mukobwa ni namwiza, ahubwo n'abantu bose bari abana kamumereye n'amashyi, wa mukobwa arakubuye man. Nasi man, wowe ukunda izihe size man? None se njyewe urebye bya binini bya nyashi nyine, bimwe binini nyine. Iminkanyari. Oya. Nkuriya. Nkuriya umva, oya. Nkuriya wicaye inyuma mu 100. Ufite iminkanyari. Shintu kuki unywerera iminkanyari wa kicucu? Uriya mukobwa mwiza w'inzobe uri uhagaze hariya. Ntuzambwiye gukunda ibikecuru. Oya, uriya mukobwa wese uza ari umukecuru. Uruzara. Ah. Uruzara ataniye na so na nyoko. Uruzara afite isura y'iwanyu ikiri muto. Fanimerisi yaba yarisubiye, ariko muri renti haba harimo ibyana byiza we. None ureba kiriya cyegereye za note dore do. Man. Ahubwo tuvugishe ukuri, isi ubu iki gihugu cy'u Rwanda gisigaye gifite abakobwa. Kandi ubu wazangana nyambari hano. Nyamba gusa na Jessica bose bahaye Imana ese ahubwo. Yo. Muri bariya wahitamo nde? Buriya ugize nka choice wakora wahitamo nde? Wenda Fanimerisi uko tugiye duhoberana, ntabwo yajya abamuhobeye, yaba ajya abanyorora. Ubwo waba wumva uyikoreye ku kibero cy'umukobwa wumva bibaye. Biba bibaye none afite utunyashi duteye nk'utw'igitunguru we. Dutera amatoti igihe cyose uzahora udutuza mu mutima wawe. Ahubwo reka nkubwire. Yo. Ngire nyange kwiyakira ngo igikoma ku isoko. Eh? Urumva njye kwiyakira agakoma ku isoko. None umusikeri bari bankubise ishyi gutya ebyiri. Ntabwo kikitwa igikoma, ni umushongi. Ni umushongi. Ngo ni umushongi. Noneho ngize ntya. Dore Buretse. dore hari yego kwana we. Ah, buretse mvuge ngize ntya. Ati none se Sharifu, uranywa igishyushye, igikonje? Igishyushye. Ntabwo uzi ko umushongi ushyushye utwikira sheri mu mutima ga. Ariko none Narasetse. Ati ubwo igikoma gishyushye akagitwikira sheri mu mutima gutega nyine mbwira mushyize mu mutima umukobwa. Ukanywa Igikoma gishyushye. Kundeba cyane, ukanywa igikoma gishyushye, icyo gihe uri kumutwika umwimariragamo mu mutima wawe wose, noneho bikarangira mubanye maho. Ariko ureka nkwere. Ngenda cyashyize mu Rwanda, ujya kumva ukumva agakobwa ka 18 ngo yimariremo, ngo yimariremo yose ntacyo mba nawe Sharifu, gashyire Sharifu, gashyiramo. Sharifu, Sharifu. Ushyiramo iki? Ugashyira akose, ntabwo uzi ko isukari nyinshi yituma umubiri man, umubiri wica ukarwara diyabete. Ahubwo uzi ibigezweho. Ubu leta y'u Rwanda yemeye ko umwana w'imyaka cumi n'ingahe ajya kuboneza. Kuboneza. Kuboneza ibyo baboneza nyine. Ibyo bavuze. Penalite. Sinakumvise ko leta y'u Rwanda yemeye ko umwana w'imyaka cumi n'ingahe ajya kuboneza noneho. Ubwo ni penalite. Oya, si penalite. Mwizamu, mwizamu, mwizamu. Se noneho uyu muntu batucuriye noneho uyu we. Ese ni ukuboneza ibiki? Nyine urabona umwana kumwegera nyine kwa kundi hafi hafi no hafi, atari muri under age. Bavuze under age wumva icyo ari cyo? 10. Utwana twa 18, ibikecuru, no. Wapi. Ni 18 n'abakecuru. Ariko uriya muhungu ngo ni muswa we, ararenze. Muswa. Ararenze, ararenze. Ntabwo ntabwo utwara yicembera, ariko aba yisuzuguje. Wajya uhindura umwanya ukicara ahantu uza buryohe aba yicaye. Bosi wacu, uri mu biki? Vipi? Kuki? Ariko ujya ugabanya ama Kuki? Aho ngwize ukuri. Ndashaka kuzibatira iki gihugu ariko wanije kuri mikoro sha. Ariko tuvuge, reka nkwereke, tuvuge kwa mikoro k'igihugu. Dore iyi nama tuyi, aka ni ak'igihugu. Ibi byose ni Paul Kagame niwe byose, niwe mbikesha. Ariko urabona, mva nta mikoro ngusubize. Data, abantu bari hano munyihera amashyi gusa. Munyihera amashyi ubu nigenze nive imuzi n'umuzingo, mbabwiye ikintu cyatumye nza kubisekereza aha ngaha. Rwose nakubeshye, umva, si inkwanga wa mwana we. Ase. Dore ikintu gitumye mfata aka kamikoro karekare gutya, urayizi? Uretse nkubwire nyine, uretse nkubwire, kari ka made in Rwanda, kandi ubitaga rugatangiramya ku gitangazamakuru cy'igihugu. Ngira ikosa se? Ngira ikosa se? Sinjya Byose nkosa. ni bya mbere, byose ni bya mbere. Waba cyangwani nawe, waba cyangwani. Ahubwo duhure kuri match ya Rayon Sport na Nuza, man. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera.